mugira kode muhita muvuganaho n'Imana direct kugira ngo ihite irasubiza. Twe turasenga tukabona byafashe igihe. Mwebwe abaprofete mugira kode yihuta muhita mufashirizaho umuntu kubera ko Imana ihita irasubiza vuba. Nje ndashaka ko prophet usengera umukobwa wanje witwa Jackie akizwe. Inde Jackie wiyambura ubusa ajya wambara ubusa avuga nuko Imana nakubwiye Dumba arabashinzwe biriya bintu. Burya mwese mushobora kuba muri guverinema ari rondo uri kunyumva ari umukuru wa ribu ari DPC ngewe umurimo wanje nagari wo gusengerana. Uzashaka ababishinzwe bazamusengere mbabarira n'ukuri kw'Imana arababishoboye kukunduta. Profe mwe mugira kode ariko nyine muhita muganiraho n'Imana. Nuko nasanze akavido ka Prophet Joshua kuri page ye ari yashize amafaranga ku meza arimo aravuga ati uno munsi tugiye gusengera ubukene. Arimo arasengera y'Imana y'Inyabuti. Ati buri muntu akizwe kugira Prophet ati buri muntu ngo hariya ngo amafaranga nari Jataje kugufata imbaraga z'Imana power. Imbaraga z'Imana zitaje gufata. Ariko reka ngubyira ikintu kimwe Dumba. Pardon nyumva gato. Ngiye mu buzima bwanje nango ndindyarya. Oya. Nango ndindyarya kandi nango nsukuba uko bagukora. Ngendi verite. Very. Kunyumva? Ngeyo nshiza amasengesho ari yandi gusengera amafaranga nukubera cyambere ko nkunda amafaranga. Ashaka buri umuntu wese yabone so mandi kubasabira Imana kugira ngo Imana ibahe amafaranga. Nge nango nyandikora umurokore ndi kwikora hypocrite nk'ukundara abapasiteri bikora abapadiri kandi nibo bwa mbere banwa amayoga kwindi rwego. Prophet Joshua ubuzima bwe ni buba buri kumugaragaro. Icyo mbandi kubereka is my life nuko mbayeho ibyo nibyo byanje icyo mutabonye nabwo ari ngewe. Ariko aka Prophet Joshua nashaka ko kakarayivu tukarangiza ariko kantu ko tuko tubwira ko amafaranga yawe bava muri banki. Prophet ntabwo nakemeye. Kubera iki se? Kura kahe kazi? Umurimo w'amaboko kura kahe kazi kavamo amafaranga. Uri kumbaza? Ariko subije nge nakubye cyambere amafaranga yanje aturuka muri banki. Nimba urukumvira destination y'amafaranga waturuka ndakeka abantu bose babazi ko amafaranga aturuka muri banki. So ibyo urukumbaza icyo ngora shobora no kuvidura toilette ngayabona, shobora no kuguruka mu kirere ngayabona, biba bitewe na position. So asenga Imana y'Inyahudi atubwiye. Prophet Joshua tugende gaho gake amafaranga yawe ajya muri banki ukayakura muri banki kugira ngo yakoreshe ariko atarajya muri banki ukora uwuhe murimo kugira ngo ajye muri banki? Source y'amafaranga yawe. Source sindi kugusubiza naya masa wamikiraka yo kukogosha nago amafaranga. Ukora iki? Ndi pa kandi ndi passport. Naya masa yakazi yo kogosha nayikora. Wishyuraho imisoro kuye gihugu nutuye mu Rwanda gute se kandi nyenguruka mu kirere ndishura ikiye gihugu gusa. Kasuku no mugabo narakuwe so kuvuga ngo ngibyo zatuzanira. Kasuku so kumuvuga ngo dumwe ibyo nzabazanye. Uyu si wamuzanye. Prophet Joshua Ngendi passport we mugerageza ntagaze ikinyarwanda. Ewe di passport ni kubagira ko di passport kabyindi wo kabyara. Ndi passport ukunyumva. Iyo umdiye ngo nuye mukiye iyo ni umdiye ngo nuye mukiye gihugu aya masanuye muri Kenya. Ndi muri Kenya nona. Umuryango wawe utuye he? Mu Rwanda ndi direct nawe. Uburi direct? Mu Rwanda niyo family yanje. Mu Rwanda Kigali. Ukora kahe kazi? Akahe kazi? Uheruka gukora kahe kazi? Umva nago ngaheruka sha. Iyi minsi ahubwo mfite ubukene. Icyo ni kukubwira Prophet umva.
bijyanye no kuba udashobora gusobanura neza akazi kawe abantu kabajijije umuntu yavuze kuri umusikama wahita uhakana niyo ndi kukusubiza ndi kugenda nawe gahoro gahoro kubera ntabwo ubundi umva prophet umva ubundi buri muntu aba afite akazi ashobora gukuramo amafaranga nukuvuga ko niba ufite amafaranga uba ufite akazi runaka ushobora gukora ayo mafaranga ukayabona akajya muri bank wowe birimo birakunanira gusobanura amafaranga yawe ahava umuntu yakuvuze akwise scammer wakwanga nakwanga impamvu nakwanga ni yingiye urukunyuma cyambere nabwanza urukunyumva cyaka nango ndi wabo oya prophet bazi umwanya njya kugusubiza prophet ndashaka ko twubahana dusubizanye nk'abantu bakuze nibyo ndi kugukorera nyumva umwanya oya prophet iyo uvuze ngo ntabwo ndi wabo ubutangiye gukoresha imvugo itiyuba umuntu uri kuvuga ko ndi umusikama we abari gukoresha imvugo imeze sawa oya ishura nk'umuntu ufite titre ya prophet buriya rero umusikama nuko wenda abana gashyize mu cyongereza ariko umusikama mu rurimi rw'ikinyarwanda bivugitse neza cyane umutekamutwe nicyo ndi kukubwira iyo uvuze umuntu identite kwa mukalifiya ikintu bishatse kuvuga ko kiriya kintu yaragigukoze tugenda naho ngaho no hari yere bikozundi watira nimba muri kuvuga ko tugendane mu bintu biri intellectuel reka tugendane mu bintu biri intellectuel wamagaye umuskama umutubuzi umutekamutwe escroc en français frappeur uri kunyumva ndi kubishira mu